bijya kugwanza siremerere onva biraza kurangira sasa uyu aje kuba hano ajya mufasha ku bibazo byose musaza wuri ya mugore wa Alex agiye kugenda filime ngi katuruli ndagira ngo kuri kintu narebe rero hello yewe tata gift tata gift we ona Tracy ni Tracy eh ndi ku nsonga eri je nakugamba yego ndi kuri bya bindi nakubwiye niba wari wowe wasaka iki kintu wari warashatse iki uti wowe wasa mu kazi uyu nago washatse mu samusota washatse nzoka niki ari mbufumbo bulala uziko yashatse ahandi ari no umusajja bamwita Alex afitundi mugabo witwa Alex kakati nkukakasa wendi wano makaga ndakubwira ati ndi mu rugo rwabo gift insula naye nkukakasa umva papa gift we kumbe barakoreka sasa madamu Alex uyu mukobwa azi papa gift wamu mwana bashiraga gose Alex afite se sabanku meeting ndashaka duhure nge nawe nkubwire buri kamwe mubwire buri kamwe ka uko mugore wawe volante